TV show. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GN TV show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Emmanuel. Emmanuel ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Giheburayi ku izina Emmanuel risobanura ngo Imana turi kumwe. Twese tukaba tubizi ko bisobanura Emmanuel Imana turi kumwe. Iri zina rizwi cyane muri Bibiliya aho mu isezerano rya kera Yosefu yabwiwe kwita umwana Mariya azabyara izina Emmanuel. Hari aho usanga bandika Manuel naho abandi bakandika Manuela. Iyi ni GN TV show naho njye ndi Jean Paul. Emmanuel ni umuntu urangwa n'ubwitonzi, abacecetse, ukunda gutemberera ahantu nyaburanga. Akora ibintu yitonze, ntabwo ahubuka cyangwa ngo agire umuvuduko. Akora kimwe kimwe yitonze, cyarangira agakora n'ikindi. Emmanuel kandi ngo ni wa muntu ubona ibintu mbere y'uko biba, yifitemo kureba kure. Ni umuntu ucisha make ariko uzi kuganira. Ushobora gutekereza ko Emmanuel atazi kuvuga cyane, ariko muri we aba ari intyoza nubwo atabigaragaza inyuma. Emmanuel kandi ngo ni umuntu utagendera ku muco, icyo abona ari ngombwa kuri we aragikora atitaye kuri za kirazira. Ni umuntu utibabarira iyo yakoze ikosa, aba yumva yahemutse bikamushavuza. Emmanuel ariko ntago ari shyashya, nubwo yitonda ariko agira kwikunda cyane, arikubira kandi agira n'ishyari. Mu rukundo Emmanuel ngo yitwara neza, aba arimo rwose kandi ashimisha inshuti ye. Emmanuel kandi ngo yishimira ubuzima bwose yababayemo uko bwaba bumeze kose. Emmanuel ngo ni umuntu utazi guhisha amarangamutima kandi yumva ari uko bigomba kugenda. Ni umuntu ureba kure w'umuhanga, gukora ubucuruzi ngo biramuhira kuko ntajya apfa guhomba. Nawe niba hari izina wifuza ko twazagusobanurira, wabyandika hasi ahagenewe kwandika ibitekerezo, tukazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizeho akamenyetso kameze nk'inzogera, maze inkuru zose tuzajya dukora zizajye zikugeraho ku gihe. Turagushimiye.